nyakubahwa muteraniye aha, abavandimwe, inshuti, abaturage bo mu murenge wa Kicukiro, abashimiye kuba uyu munsi mwaje kudufata mu mugongo, kubunamira abacu, kubaha icyubahiro bavukijwe kuri iyi nshuro ya 32 habaye jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Urumva ibyo kuvuga ari bike nyuma y'umuvandimwe Claude Rutamuhana ubuhamya ababwiye. Inzira ije igoye, ububabare bwinshi, ariko mwumvise n'ababyeyi bacu batubyaraga bari abavandimwe ndetse bari n'igicumbi cy'umurenge wa Kicukiro. Sindivuga nirarira cyangwa niyemera, ababihamya hano barahari. Data na se Mwambari batuje abantu benshi baje babasanga babagana, bari batuye, ariko ibintu byajya kugwira hakaza icyo bita muyaga. Babitaga muyaga, inka bakarya, inzu bagasenya, abantu bakongera bagasubira mu bukene. Ababyeyi bacu ntabwo tugeze tubabona bishimye, bahoraga mu maganya, ugasanga bafite umubabaro w'abana babyaye badashinga, badafite uburenganzira nk'ubw'abandi, batiga batarabaswa. Nanone kandi kuvuga nyuma y'ikiganiro cyiza François yaduhaye, kirimo amateka mabi, ariko kigaruka nanone no ku butwari. Bicaga abantu bavuga bati mubahigisha uruhindu, mukoresha amayeri yose, n'uwisha agaragare, bapfire gushira, ntihazagere n'uzabara inkuru. Nuko bigambaga. Abanyarwanda baciye umugani ngo indi byara mweru na muhima. Kibyara abagihekura, abantu bicirwa urw'agashinyaguro. Ariko nanone burya Imana ni Imana. Igihugu kibyara n'abeza. Urubyiruko nk'urwo mbona batanashyigikiwe bahagurukira kurwana urugamba mu kazi bukomeye, igihugu kiba mu buzima cy'aburindi abarokoka. Mvuga amateka, mvuga ibyatubayeho, nshima Inkotanyi.
nk'ikuzo Imana. Murumuna wanjye avuye aha, iyo nkuru arayibara. Jean Marie yarandi iruhande, namwe mwese abacitse ku icumu, abarokotse jenoside muri aha. Iyo nkuru, ayo mateka murayavuga hirya no hino mu gihugu. Abo inkotanyi zarokoye, abo Imana yarambitseho ikiganza barahari. Abashimye inkotanyi rero bakwira bugake. Reka ngaruke ku gihugu cyacu cyiza. Uriya nta gihugu twageraga, kandi igihugu kirakundwa. Ukashaka aho unyura, aho uzajya, ukemererwa amahanga. Ubu koko iyo mpagaze aha nkavuga amateka n'undi nkaba ndi mu gihugu nishimiye, kinkunze, mfite uburenganzira bungana n'ubw'abandi banyarwanda, ntacyo tutashimira Imana, ntacyo tutashimira ingabo z'inkotanyi na nyakubahwa Perezida wa Repubulika batumye jenoside imaze guhagarikwa. Imiryango yarashize, hasigaye imbarwa y'imfubyi, hasigaye imbarwa y'abapfakazi, abenshi nta ngingo z'umubiri bafite zuzuye, abenshi bafite imipanga mu mitwe n'ahandi hose, imwe zirwa mu mubiri. Nta warokotse jenoside rero yakorewe Abatutsi. Nanjye Imana yari yararinze, nta mahoro mfite, nta gisebe, ariko njyewe narokotse impfu enye. Urupfu rwarandigase, rwaramponagunnye inshuro 4, ariko ndiho ku bw'impuhwe z'Imana. Uwavuga ibya leta yacu y'ubumwe bwakwira bugacya, barebye izo ntege nke z'abarokotse, bareba abakecuru, bareba abasaza, bareba imfubyi bicaga banasenya, n'uwarokotse atavuga ngo aragira aho ugiye kumusajya. Barubaka, baradutuza, abana bararerwa, bariga, baraminuza, abapfakazi barubakirwa, inshike zitabwaho. Ubu ngubu duhagaze neza nk'abandi banyarwanda. Abarokotse ari impinja, ubu ni abagabo n'abagore, barabyaye, bunguriye igihugu. Dutanga umusanzu ukomeye, turazitanga. Ubutumwa rero nk'uhagarariye umuryango w'ibuka, nubwo hashize imyaka 32 jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe, ariko imyaka 32 abarokotse jenoside n'ubu baracyababazwa. Nubwo leta ikoresha imbaraga zose kugira ngo ako karengane gacike, ariko mwumva hirya no hino abantu barakicwa,
barokotse jenoside. Abantu barangirizwa, bakabatemera inka, bagatema intoki, bakajya mu bishyimbo bakarandura kugira ngo bababaze. Birababaje rero abantu bagikorera ayo mahano. Turaha rero ngo tube imbaraga zo kurwanya ikibi. Abahembera ingengabitekerezo ya jenoside aho bari mureke tubamagana. Abakuru baraha mureke turerere u Rwanda abazarwubaka, abazarugira rwiza. Abana bacu bazamukane urukundo, mubakundishe igihugu ni ukuri, maze igihugu cyacu ahari imbere hakomeza, kuko igihugu gihoraho n'abantu bakagenda basimburana ingoma ibihumbi n'ibihumbi. Igihugu cyacu kizatembe amata n'ubuki bivuye mu mbaraga zawo igihugu kibarutse. Murakoze, mukomeze mwiyubake.